Shalom, Kristo Yezu akuzwe. Turi kuwa kane tariki ya 10 ukwezi kwa kabiri 2022. Turahimbaza Tagatifu Scholastique na Arnodi. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cya mbere cy'abami umutwe wa 11 umurongo wa 4 kugeza ku 13. Salomoni amaze gusaza, abagore be bamuhinduye umutima bawerekeza ku zindi mana, maze umutima we ntiwakomeza kurangamira Uhoraho nk'uwase Dawudi, nk'uko uwase Dawudi wari umeze. Salomoni ayoboka Ashitoreti, imanakazi y'Abazidoni, na Milikomu, ishyano ry'Abahamoni. Salomoni akora iby'Imana yanga, ntiyabakiyobotse Uhoraho nk'uko se Dawudi yari yarabigize. Bavandimwe, tuzi ukuntu Salomoni yimye, tuzi ukuntu yakundaga Uhoraho, tuzi ukuntu yatozaga umuryango w'Imana amategeko ye, tuzi ukuntu yahoraga yibuka isezerano rya se Dawudi. Ariko ageze mu busaza, agiye gusaza nabi. Buriya rero nta byago nko kuba waratangiye ukora neza ugaherutsa ukora nabi. Kandi igituma Salomoni agwa muri ibi byose nuko yarongoye abagore b'abanyamahanga. Jyemura n'urubyiruko rumwe na rumwe, cyane cyane iyo bakunda n'abari mu kinyenga cy'urukundo, ntago bibuka ibijyanye no gusenga. Niba uyu nguyu tugiye gukundana ari umuyisilamu cyangwa ari umugatolika cyangwa ari umudive cyangwa ari umuyehova, ntabwo ibyo babyibuka. Kandi nyamara ni ibintu bagombye gutekereza mbere yo gushyingirwa, kuko hari benshi bibeshya ngo aho nsengera byanze bikunze nzahajyana uwo dusengana, nk'aho ari wowe uhindura umutima we. Ibi rero bigatuma rimwe na rimwe abantu bareka gusenga, cyangwa se ukishinga ngo umuntu avuka mu bakirisitu, uriya muntu avuka kwa pasiteri, uriya muntu afite bene abapadiri cyangwa ababikira. Ibyo ntibivuze ko ari umukirisitu. Bavandimwe, mureke buri muntu wese atangire gutegura amasaziro ye. Ese abantu tugendana uyu munsi bazamerekeza bangeze ku bukambwe bw'ubutungane? Ese inshuti zanjye nkunda mbana nazo zizamperekeza mu nzira y'ubutungane? Muri iki gihe hari ikintu kiriho gisenya, ikintu cyitwa ibigare. Ugasanga abana b'abasore baraye mu bigare, baraye mu kabari, yewe hari n'igihe batakijya mu kabari bakajya mu nzu imwe y'umwe muri bo bakifungiranamo bakanywa bugacya. Bamwe bagataha mu ngo zabo mu gitondo saa 9 saa 10, cyangwa bakararayo bakazajyayo izuba ryavuye. Ugasanga abagore barata ingo zabo, baragenda bakinywera inzoga iyo. Abana babo ntibamenye ibyababayeho, ingo bakaziharira abakozi n'ibindi. Abana b'abakobwa ku mihanda bakaba barateze nimugoroba, bakarara mu tubari, bakarara mu buraya. Kandi iyo bamaze gusinda birumvikana uwo bahuye nawe wese arabayora. Bavandimwe, Salomoni atubera urugero. Yakunze Imana, ariko agiye gusaza yanduranya ku mugani wa Rugamba Sipiriyani. Rero byaba byarakumariye iki gukorera Imana ukiri muto ariko ukazasaza uri mubi? Byaba byarakumariye iki gusenga wagera ukabireka ukaba nk'abandi bose batigeze basenga? Byaba byarakumariye iki gutangira ukora neza maze ukazagera igihe ukabivamo ugakora nabi, nk'aho gukora neza hari icyo byagutwaye? Salomoni ngo yubaka hejuru y'umusozi uteganya na Yerusalemu, ahubaka urutambiro rugenewe Kemoshi, ishyano rya Mowabu. Wa muntu wari warubakiye Uhoraho ingoro, wari warakoreye Imana, ubu ntagiye kubaka ingoro z'ibigirwamana. Ngo kuko tumeze
uyu munsi dukorera Imana, tugasakuza, tukavuga, tugatanga ubuhamya, ejo tugakorera ibigirwamana, tukabiyoboka, ndetse tugatoza n'abandi kureka inzira z'Imana, bakayoboka ibyo bigirwamana byacu. Abigenzereza atyo ibigirwamana by'abagore b'abanyamahanga bose batwikiraga imana zabo imibavu, bakazitura n'ibitambo. Uhoraho arakarira Salomoni kuko yari yarayobeje umutima we awutanya n'Uhoraho Imana ya Isiraheli yari yaramubonekeye kabiri kandi ikamutegeka imwihanangiriza ko atazagira izindi mana yiyegurira. Nyamara Salomoni ntiyumvira icyo Uhoraho yari yaramutegetse. Salomoni ntiyumviye. Muri iki gihe hari benshi tutumvira Uhoraho. Uhoraho abwira Salomoni ati kubera ko wagenjeje utyo ukaba utarakurikije isezerano ryanjye n'amategeko nari naguhaye, ngiye kukunyaga ubwami mbugabire umwe mu bagaragu bawe. Nyamara simbikora ukiriho kuko ngiriye so Dawudi. Murebe ukuntu Uhoraho ari umuntu mwiza. Uhoraho agira impuhwe koko, singuhana kubera so. Nyagasani natwe tugira abantu beza, byibuze uzagire neza abo tuzahura kubera uburyo twitwaye. Nyamara simbikora ukiriho, ngiriye so Dawudi. Icyama ngo nawe nanjye dukore neza, tunyure umutima w'Uhoraho ku buryo iyo neza izahora imbere ye, maze akagirira neza abanyamahanga, abataramumenya, kugira ngo bose badukeshe umugisha. Erega burya umuntu w'Imana ntabwo agira umugisha ku giti cye, agira umugisha no ku muryango we. Ariko kandi nawe sinzamunyaga ubwami bwose, nzamusigira umuryango umwe kubera so Dawudi na Yeruzalemu nitoreye. Bigaragaza ko Nyagasani niyo ducumuye arakomeza akatugirira impuhwe. Tuzirikane kandi Zaburi 105. Uhoraho uratwibuke, wowe ugirira neza umuryango wawe. Nyagasani ntuduhore ibicumuro byacu. Ivanjiri ntagatifu yo turayisanga kwa Mariko umutwe wa 7 umurongo wa 24 kugeza kuri 30. Muri icyo gihe Yezu ajya mu gihugu cya Tiri, nuko yinjira mu nzu adashaka ko hagira ubimenya, ariko ntiyashoboraga kuhaguma bitamenyekanye. Ako kanya umugore wari ufite umwana w'umukobwa wahanzweho na roho mbi yumvise bamuvuga, araza amupfukama imbere. Yezu abantu bamuvugaga kandi neza. Bavandimwe, burya abantu baravuga. Hari abavuga neza, hari n'abavuga nabi. Ese wowe cyangwa ngewe turi mu kihe gice? Hari igihe dutiza ururimi rwacu Sekibi akatuvugiramo. Nyagasani ngwino duhe kuvuga ibyiza, kandi tubone n'abantu bakora ibyiza nabyo tubivuge, tubashimire bakiriho, tubabwire abandi bakiriho, kugira ngo ineza yamamare. Iyo abantu igihe bakoresha bavuga ibibi bagikoreshaga bavuga ibyiza, isi yakira. Kuko kimwe mu bintu bibabaza abantu ni amagambo mabi tuvuga. Yezu rero we bamuvugaga neza kuko aho yagendaga hose yagiraga neza. Uyu mugore rero yari yamwumvise bamuvuga, araza amupfukama imbere. Umugore ari umunyamahanga kavukire k'Ifenisiya ho muri Siriya, nuko amusaba kwirukana iyo roho mbi yari mu mukobwa we. Yezu n'abanyamahanga baramusangaga akabagirira neza. Ese twebwe umuntu uje udusanga ari umunyamahanga, iyo mvuze umunyamahanga ntabwo ari wa wundi wateze indege, hari na wa wundi wenda uri mu bwoko butari ubwawe, hari na wa wundi wumva waraciriyeho akarongo, hari na wa wundi udafiteho inyungu. Umunyamahanga ashobora kuza mu isura y'umuntu uwo ari we wese ugukeneye. Yezu aramubwira ati reka abana babanze bahage, kuko bidakwiye gufata umugati w'abana ngo bawujugunyire ibibwana.
Yezu amweretse ko mu by'ukuri umukiro wagenewe Isiraheli. Amweretse ko abanyamahanga bari ku ruhande. Umugore aramusubiza ati ni koko nyagasani. Ati ibyo ndabyemera. Uyu mugore azi uwo ari we. Kimwe mu bibazo dufite muri iki gihe ni uko abantu banga identite yabo. Ugasanga umuntu arahakana uwo ari we. Nyamara uyu mugore azi neza ko ari umunyamahanga, aranabyemera. Niyo babwira nyagasani ati ni koko nyagasani. Atariko nibibwana biryo tuvungukira abana bataye munsi y'ameza. Uyu mugore iyaba yuzuye ubwira seri kubwira Yezu ati urantutse. Urabona ngewe ndi ikibwana. Yari gutangira gushoza urubanza. Nyamara azi neza ko Yezu avuga ko abanyamahanga batari mu babarirwa kwakira umukiro wa Isiraheli. Nyamara kuko Imana igira impuhwe nabo hari icyo yabasigira. Aramubwira rero ati ngiriye iryo jambo uvuze. Yezu yaranyuzwe. Ngiriye iryo jambo uvuze, genda. Ngaho genda, roho mbivuye mu mukobwa wawe. Iyo twizeye Yezu, iyo tumubereye abantu bafite umutima utaryarya, aradukiza. Uwo mugore arataha asanga umwana arambaraye ku buriri, koko roho mbi yamuvuyemo. Bavandimwe rero dusaba Imana ukwemera, kandi tureke ibintu byo kwihagararaho, tureke ibintu byo kwiyemera, tureke ibintu byo guhakana abo turi bo, ahubwo twiyakire. Yerega Yezu adukunda uko turi. Yezu agukunda mu mateka yawe. Kandi inkuru nziza ni iyi ngiyi, Yezu yaziye umunyamahanga n'umuyisiraheli. Yezu yaziye buri kiremwa cyose. Nasingizwe kuko urukundo rwe rutagira umupaka. Muvandimwe, nawe niba warakurikiye Kristo, kura inkuta wubatse mu mutima wawe. Kura imipaka wubatse mu buzima bwawe, maze ukingure abanyamahanga binjire, abo uzi nawe utazi binjire, bose musangire urukundo rwa Kristo. Nyagasani abigushoboze kandi aguhe umugisha we urakabaho.